Ano ano kujipanga? Ubu singufasha sha ngono narushe kunyiba sibyo uranyemeje none uru muhanga cyane se ndakwifatiye ku munyo yihanga uruje kunyiba se mbere byose nashimira imana ikumpaye nene naraguhize narakubuze niwe wanyibyeje ubundi utabihakana utagira ikintu uvuga ntiwe sinakwiboneye amaso nangwe kubunyeneza ariko nakwiboneye sibyo none uje kunyiba ku manywa niba buri ubwenge bwawe iyo ucanga byo byose n'injoro narasinzire ku manywa yihanga nibiri muri saro ndakwifatiye nuri umujura professionnel se n'ubwenge yabuze se cyane iterambere ry'abajura musigi mu gihe kize mu kazana ku manywa sibyo waje kunyiba ngiye kukubita ku byo byo izina rya witwa nesha icere hasi wa mgabo ndakubwira kwicara kwa zana magambo icere hasi urabimbwira byose kuri uyu munsi kubera iki biba ku manywa ntabwo ari umujuru usanzwe umujuru w'amanyagasuzuguruza kunyo ku manywa yihanga abandi bari nsoko kwaje ku manywa kugira imyemezo none sibyo ntuzi guhangana cyane se waje guhangana nanjye ndagukubita kugeza bigirwa izina ryawe niko wa mgabo kuki waje kunyiva ntabwo ari ubwa mbere nkubonye kenshi ndakwirengagiza ariko uyu munsi ndagufasha imana n'igitangaza ndashema no mu rusengero ntari umujuru asha ntari umujuru wawe oya uri icyo uri iki wa mgabo ntari umujura ngende umurozi uri umurozi basi munyihanganire abayobozi tugurane ngiye nicemwe muhaguruke munyabare rwose munyemere niba nabibeshye mu mbabare rwose kwibeshya ndumwana w'umuntu byabaho byaba umuyobozi muhaguruke mwahaguruka nta kibazo muhaguruke pe muhaguruke twicare mugabo rwose nkambabara nabibeshye kwibeshya we ndumwana w'umuntu mbabare pe nago narimbiswe bimeze gutyo ngo nangwa nago mwivuze nago mwivuge yemuza mukivuga nago nakugenza gutyo mbabare pe ndumwana w'umuntu mbabare pe ahubwo se babakiriye wakari bi wacu n'impamo ya Mungu turabakira rwose nkuko bisanzwe tugende mu rugo wagira uharebe ntacyo mfa nawe bya rwose bikomeza cyane urumva ntabwo narimo imbizi ntabwo nanobarega bigize bivuga Karibu wanje nahangaha rwose muraza muri isanga nakosheje nabahemukiye nabakubise na mbese nabateje agaciro mufite ariko sinabimenye mu mbwira mbere ko muri abarozi sene kubikora ikindi abarozi bura ntacyo mfa nabo abarozi baramfashije cyane prime mfite bo bayimesheje ukuri pe nerashatse prime narayibuze mura numero zarafasha mereza prime urumva ntacyo mfa nabarozi pe uri isanga ufite so umukunzi ubu nifite mushike ngikunda abarozi kubi akunda abarozi n'ubwo yanze gushaka yabuze umurozi wamugira ariko ubwo boneze ndamugwa n'ikizongereze pe ntacyo abaye ni mwiza afite nakazi nabo abaho nabi ikindi ufite igitekerezo urya abarozi muri iyi minsi murasuzugurwa mbega ntabwo ugomba kugira urumva muri abahanga ni imbaraga gakondo mwifitiye imana yabagiriye neza mbaro dupanga urumva hari ukuntu urabona iriya biriya biraka abashinwa bahora bakora byo kubaka imihanda n'amasoko mwajya mubikora muri abahanga ntabwo byajya bitinda mwakorana nk'itsinda ry'abarozi ba batandatu cyangwa barindwi mukajya muhura hamwe mukaruga umuhanda ugahita wuzura ntabwo byabavuna cyane isoko mukaryubaka ako kanya amastade aho mugakira mukajya mukabaho neza nta murozi ndabona utwaye imodoka ariko ntabwo byabananira nuko basuzugura ariko siko meze nge ndabubaha cyane rwose ubwo si ubundi na ubundi se mu mwagati nako byibare nta mpamvu kukambwira ibintu byose birahari humura pe hano hone hano byose birahari nari nkikubwira ku kuntu twakora uburyo nyine akazi kanyu umurimo wanyu wakubaho rega muri bitangaza muri abantu basanzwe nge hari ibintu byinshi nge mbabonamo leta yababyaza umusaruro muzaganira leta ntabwo yabambura nk'abo bakiye imihanda aya masoko ntabwo abambura pe nta muntu wakambura umurozi nako umukozi nicyo nashaka kuvuga hanyuma hano urabona music yo mu Rwanda byaranze pe nabana hanze mwakorana mukajya mufasha gukora amahiti ugera muri za Tanzania bariya bose bariya ba platinum si bose kugira ngo n'abarozi n'abakozi bafasha sinzi namwishimira iryo zina ariko nyine imbaraga zanjye nzizereramo nabwiye ko mwafashe kubona prime hari n'umurozi ugeze kumfasha gufata umujura nyine urabona akazi kanyu akenshi kaba amasaha nijoro amasaha angahe y'uburyo kuzamura noneho umurozi yaraje nyine mwebwe mwaraje nako si wowe mwene wanyu asubira asima mba muri bamweregana n'ubundi yaraje aje mu kazi ke ka buri munsi kuko kuba mwaroga asanga igisambo burya ni nanga igisambo kurusha umurozi igisambo ni kibi cyane igisambo uziko burya nta murozi uzabaze igisambo kiraza cyangwa n'akantu kigali yatwara iki n'iki ejo bundi banyibiye siripa icyabaje uziko batwaye siripa ni siripa nari ahantu kazi no kumva ndababara ariko umurozi yaramfashije amfatira umujura burya nasohotse nzi ngo ni wa mujura ugarutse pe nega namwe ari kintu unasinzira no niba kutugirira icyizere simbizi ubundi nyimba y'umurozi najye mbigendera ni feri yabyo ntabwo ari ubwoba si byose ubwoba ariko hari igihe ukora ibintu ukabyicuza ndi umwana w'umuntu ndo nagukubise nizo ziri kumva gusa
ariko wananyishyu umwanya uracyahari pe bankubiteje dushaka zose bigahuriramo nge ndumuroze najye mbigendera hano ubuse najye niko batuzana nge ndumuroze urumva hanyuma mushiki wanjye byo namuguhaye inkwano no rwazireka nuko zatwabiganira gusa ati nge wamuroze tukamugahereza ubuntu hanyuma reka tukwakire nako reka nkwakire igihe ndabizo gize ugende ubundi se mutuye ariko byanze kuzana hano hari sinubwa mbere oya nubwa mbere ngubonye hari wajeza guza si wowe waje guza si wowe ariko humura pe byose byakemuse reka nkuzanira ko kunywa ube wanywa mbe nana gukora ka massage sibyo wavunitse nge nakubabaje nta kintu nibwo gukora uyu munsi nushaka no kurya ngire nana gusasuka rya murare pe wimbe nko mu rugo byo byose waje ugaruka no kuntu bimeze njye ntazana gufata n'indi nshuti ntazana byo kubona uko nduryama hano guhera saa 3 zane njo turyama kare pe saa 3 saa 4 saa 5 saa 7 saa 8 wa mbere abayicuye bangaye masaha yose waje yakoresha ukagize uko tudusindire nabo twakumva pe urabona ucera kugirisha gutya ntabwo tuba twumva niyo cara gutya womboka womboka ariko nubwo wagigenda n'ibirenge bikuba hasi ko twakumenye se kugeza ukora akazi kawe ukigendera hanyuma ibikoresho mujye mukenera hari ari inkoko nyamanu agataro inkoko yindi ikora nk'agataro ibikoresho bya gushushanya byifata ukayikoresha hari ingunguru wenda yakora nk'indege mu byo bakoramo ngiye igihe ngiye bereka mbe umwishingizi wawe sibyo humura pe hanyuma nazanye ibyo munywa nako nakwakiye sibyo reka nkwakiye sibyo humura hano uyumve nko mu rugo uyumve nko mu rugo pe uyumve nko mu rugo mahanga baravuga ngo feel at home uyumve nko mu rugo karibu cyane kambaza n'icyo munywa Uruza mindi umukozi ko Namazi meza namazi ya tiki mbere yo kuyanywa ndana nawe ri mbere cyane sema bagira gasiga gato nanye mbere bretse gato uruza mwiza giri kizinga we nabonye mu Rwanda byishimiye iteka ryose numva nkunezerewe amazi bonye mu ngo tuje abizi bamushye kandi urahindanye ariko yanywa kavumbi kamanuke neza umeri neza Aku tuh mesti bicara deh punya nih, wayang. Ini saja jembar kan nih, yang apa? Umur. Aku semua movies, ya ya aku mani lagi pun. Punya kok kasih nih, makor. Ini meter bos. Ayo ma. Kamu cari cari mana? Udah ya, ini lemu tuh. Nanti kita susah kuzah umur. Ada kok biar aku fa. Nanti aku udah bucin nih, ini orang yang lebih berani ngafat makanan kayak sekurang nasi lemak kavu umunyu. Kaya nabi sih. Ariko nyine mukuru wanjye yakunda kumupira yasanga nabyitobeye gutya gita binsiga ngo tujye gufana umupira ariko nyine mu byukuri nabaga mfite nyine gahunda yo kuba nagera nakora imyitozo yo kumuroze ariko nyine nyine mukuru wanjye nawe abintu ye nyumaza kujya mu mashuri buriya nize n'ibintu byunoza muri secondaire nize ubunoze ubuganga buriya nge ndi umuganga buriya rero abaganga baganga kuntu tumeze tukenda gusa namwe kuko dufasha ubuzima bw'abantu nkuko nabivuze Hari byinshi mwagiye mufasha abantu. Munywa amazi, yanabasezeranyije ko ndibuze kubafasha. Ndabona bakaba nabafasha. Aya ni amavuta, ni meza cyane. Mwarushye. Oya pe humura. Mwarushye. Iyi ni amavuta. Reka nkoremo ibintu byose. Reka ubundi, reka nkwereke. Ni ukugira ngo bigende neza. Munyemereme nabafasha. Sorry turabanduje ariko ubundi na magami mu mfite muruhuke pe mwiyumve nko mu rugo yewe ndagira ngo mufashe kuruhuka mwa mwarushye mwa mwakoze byo yango wa ariko ushobora kuba umaze iminsi utagira udakaraba oya murakaraba ubwo ndi yavumbi navugaga kuko mwa mwaturutse kure ndababaje sorry noneho ubundi mu cyo bita massage hari ukuntu bafata nyine buri nyama yo ku mubiri ifite icyo isobanura urabona nk'umutsi wahangaha uyu iyo umuntu awukoze wo gutya bihita bikora ku bwonko bwanyu nyine bigatuma amaraso atembera neza ubundi mu maraso harimo utunyangingo duto cyane two bita fibre botique tugira duterwa no kuba ariye biswi nyinshi na biswi mwariye cyo koza kadukomeze hanyuma
narifite cyifuzo ndakeka noneho twabaye abashuti uranange nta mukunzi ngira nuko yambwiye ngo ntawe ngira ko nakwemereye mu cyo wanjye kunda baruzi wamfasha nk'abantu mukunzi uri mukobwa ngiye hajya nyangarimwe na rimwe ukuntu bimeze hari gikunda umukobwa wa mukunzi no mutima wose pe yeba amategeko yatanga imisatsi ukayikoresha n'inzara ukazikoresha ariko nk'uko yisubiza imeza ari umuntu ukurusha ibintu byanze bikunze ngiye byaranze hari umukobwa nkunda ndaguha amazina ye nunyemerera mu cyubahiro cyanyu nyemerera mu mpindura ikimara kigo ry'inyine nyine umuhindura igicucu mu buryo najya mu dufaranga tugera gukomeza kunkunda urukundo rwaranzengereje pe ase ubundi nako cyane niba se ibintu bigoye nkabiri ariko mfite mwene wacu tubana muri iyi nzu nago mpagiye nyine ni mukuru wanjye dufatanya kwishyura inzu ariko ni umushomeri nawe naje muhamagare tuzamfasha no gushaka akazi yitwa Bob reka muhamagare Bob we Bo ngwino uramutse umurozi sha ngwino uramutse umuntu w'umurozi ngwino So bimeze bite ko umpamagara mwana ngwino usuhuze umurozi ase bako niba se n'abipinze urapinga uruwe nta bwenge nta bwiza nta karimo uraho urabungira yiruga munzu ryamye nta kazi ufite unakoze niyo umuntu nako twagize amahirwe tubona umuntu wagufasha kugira ngo uve mu bintu urimo bihe bikomeye urimo ubona akazi mere nk'abandi basore ntabwo ya gusuhuza umuntu kazana ibintu by'umutwe ukomeye Wajuga suhuza umurozi. Wajuga suhuza umurozi bo. Na ushaka guhangana urashaka guhangana n'umurozi. Urashaka guhangana n'umurozi wewe wabishobora. Izo mbaraga wazibona. Bona abantu nibiremwe bidasanzwe murambikubwira. Nubwa mbere umvisha inkuru z'abarozi. Imbaraga afite ntazuze. None urashaka guhangana ngo nusuhuza umurozi. Bo ngo nusuhuza umurozi. Akajyana n'imbana hezo lengeza. Bo ngo nirenge wajuga suhuza umurozi bo. Aka. Urashaka guhangana n'umurozi. Washitwaye. Nyihanganire sibye munyihanganire pe nta gahunda afite yo kubona abasuzuguza nayo impamagaye ngo azabaramutse ni icyubahiro cyo nashaka kuba narinda ariko arabyanze njyango nahoze iby'imiryango nta muryango uri ikigori ntabwo ari muzi muri ya musaza ngo yarasaze hava abantu n'ikibazo cyo mu mutwe mbese umuntu ungana kuri akaba nyara ku buriri ngirango niba acyari neza hari matera yanditse buriya niye ntabwo ari muzima rwose uri ntabwo ari muzima ni umuntu ushyira mu bihombo nari muzi ngo wamufasha umusenge oya nako nagaruka umusenge ngo wamufasha mu muhindurire ubuzima biba byagenda neza ariko ni kureba birangiye ndabare rwose sinemaje kubona abasuzugura yewe unyihanganire pe araje aragusuzugura ngira ngo ayibonye imbere y'amaso ya rwose wowe gusa nanjye yasuzuguye sibyo nubwo ni murumuna n'iryo ufite akazi gusa n'iryo mutunze ndamutunze umuntu w'umusore bijya bimbabaza ahubwo nari we ikimbabaje ni umusinzi none ni umusinzi buri uriya arebaga ntabwo ariwe n'inzoga mwaganiraga ni mama ya mungu hanyuma ngira ngo nyine tugana ku musozo oya sinjye babazanye nyine oya ariko ikintu ushaka kuvuga no kugira ngo mutice akazi nagira nyine mbe nabareka mugire mwe mwagenda ahubwo sinzi niba mufite tike oya ubundi baravuga ngo umuco wa kinyarwanda kidadara kuza umuntu namwakire nako umuntu kuza namwakire ntabwo biba ari byiza hano tu dufaranga duke ejo bundi ntuzajye barayihakinze aho mbika amafaranga oya ariko si no guhakinga amarezo wari ibyo ugenda kuri banki ugasanga bya mafaranga yanze izi banki dukora no zijya zica ibintu rimwe na rimwe ugasanga serivisi ni mbi bimeze nabi kuba ngo yaduce unyihanganire rwose nizeye ko ari bukugeze ariko watwara nimero yanjye niba utishimye ukazamagara ukambwira nkakongera andi kuko hano habaye mu rugo gusa anytime wajya uza nako buri kanya wajya uza uzajya musiga amategeko yo kurya ukeneye kurya gukaraba rega wajya uza naza ugakorera hano ugataha iwanyu cyangwa kuri iwanyu ukaza ugataha agucumbikira ku buntu kandi mwakoze kuza n'impamo nabishimiye pe muri beza n'impamo reka mbaherekeze tukamugire sibyo ukuri pe mugende amahoro simbaherekeje kugira ngo batabona ko wenda nari nguhagaze hejuru cyangwa se wenda nari ndi kugutekaho n'akavuyo ugende wisanzuye mama ukuri twabishimiye pe twabishimiye cyane ibintu byo kwitutana bajije byagukoraho pe ubutaha umuntu azajya abanza anabaze murazi abandi muraguye yavuga ngo agiye kunyishyura ubu ngubu masigaye nduhuye kereka yagukorera we byahinduze ko biri siriye rebera nagize ubwoba nihindura umurozi zino reba ibyawe musaruro akundi wahindura akazi
ava mu bujura ntibera umurozi ariko abarozi barubahwa koko